Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho amakuru avugwa mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Muri kumwe nanjye Bikorimana Noel. Zorovu uri mu baramyi bakunzwe muri Tanzania yatumiwe i Kigali. Ku nkuru dukesha Igihe ni uko Haruna Laston wamenyekanye nka Zorovu uri mu baramyi bakomeye mu gihugu cya Tanzania yatumiwe i Kigali mu gitaramo cyateguwe na mugenzi we Jado Sinza umaze kubaka izina mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana, Gospel Music, mu Rwanda. Igitaramo Redemption Concert Jado Sinza yatumiye Zorovu giteganyijwe kubera muri Camp Kigali ku wa 17 Werurwe 2024. Zorovu watumiwe na Jado Sinza ni umwe mu baramyi bazwi muri Tanzania. Azwi mu ndirimbo nka Majeshi ya Malaika, Anarejesha yakoranye na Rehema Simfukwe na Aminiona yakoranye na Bella Kombo. Jado Sinza watumiye uyu muhanzi mu gitaramo cye amenyerewe mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana mu Rwanda, by'umwihariko akaba azwi mu ndirimbo nka Ndategereje, Gorogota n'izindi nyinshi. Uyu muhanzi uretse kuba yaratangiye urugendo rwo gukora umuziki ku giti cye, hari n'abamuzi muri Siloam Choir ADEPR ku Mukenke. Sinza yaherukaga gutaramira abakunzi be mu Gushyingo 2019, rwose murumva ko yari amaze igihe kinini cyane atagaragara mu bitaramo bitandukanye muri Gospel Music cyangwa indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, aho yaherukaga yari yateguye igitaramo cyiswe True Light Live Concert cyabereye muri Dove Hotel. Ni nabwo yamurikaga alubumu ye ya mbere y'indirimbo zose zifite amashusho yise Ndategereje. Muri iki gitaramo yari yifashishije James na Daniella, Papi Clever, New Melody na True Promises. Ni igitaramo cyari kibaye icya kabiri cye nyuma y'icyo yari yakoze mu Gushyingo 2017 ubwo yamurikaga alubumu ye ya mbere yise Nabaho, nacyo kiba cyarabereye muri Dove Hotel. Uyu muhanzi rero Jado Sinza akaba ariwe watumiye Zolavo mu giterane rwose kizabera Camp Kigali ku wa 17 Werurwe 2024. Gushyigikirana rero kw'abahanzi bagiye batandukanye ba Gospel Music bikaba bikomeje kuzamura urwego rw'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana cyangwa se Gospel Music mu bihugu bigiye bitandukanye. Tubashimiye kuba mwadukurikiye, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Ciao ciao.